Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana nk'uko tubimenyereye uyu ni wa mwanya dukunda umwanya utwungura umwanya twiga kandi tukiga ibifite akamaro ijambo ry'Imana rifite akamaro kubera ko ni umuyobozi harimo inama nziza iyo tuzikurikije ubuzima bwacu buba bwiza nk'uko tubizi n'abatubanjirije yewe n'abo mu isezerano rya kera tuzi ko abantu bagendeye imbere y'Imana neza bakurikiza amabwiriza yayo babaye ubuzima bwiza kandi basiga inkuru nziza imusozi basiga amateka meza ariko ababyitwayemo nabi bagakerensa iby'Imana bakabigira bagiye bahura n'ibibazo ibyo ni ibintu tuzi cyane rero mwahisemo neza kuza mu nzu y'Imana mwahisemo neza kuza mu materaniro Imana irabikunda rero Imana ibaho umugisha tugiye kumva ijambo ry'Imana mu minota n'ubundi itari myinshi twumva icyo Imana itubwira icyo Imana yaduteguriye kuri uyu munsi ariko mbere yo gusoma ijambo ry'Imana Imana yampaye reka tubanze dusenge Imana turagushima kubw'uyu mwanya mwiza utwinjijemo umwanya wo kumva ijambo ryawe ni umwanya ukomeye ni umwanya ukomeye ni umwanya w'igiciro ni umwanya twubaha ijambo ryawe ni ryiza ijambo ryawe ni umuyobozi ijambo rya Imana turarikunda ijambo rye turi hagaciro rero udushoboze gutega amatwi twumve icyo tubwira kandi nitwumva dushyire mu bikorwa kugira ngo tubashe kubaho ubuzima bugeshe icyubahiro urakoze rero kuba duteje intambwe yo kuza mu nzu yawe Imana abaje bose ubaho umugisha ndetse n'abazadukurikira nyuma nabo bazahabwa umugisha reka twese dukomeze gukunda ijambo ryawe no kuri hagaciro no kuri umwanya mu buzima bwacu reka Mana dukomeze gukubaha dukomeze kugenda nk'uko ushaka kubera ko tuzi agaciro kawe Mana uri umubyeyi utubereye byose uraturinda uraturengera muri byose tugenda tubona kugira neza kwawe Mana natwe rero dushoboze kuba mu ijambo ryawe no kugukunda kurushaho no kugukorera kurushaho kugira ngo izina ryawe rishobe guhabwa icyubahiro byose tubisabye mu izina rya Yesu amena amena rero tugiye kusoma ijambo ry'Imana Imana yateguriye kuri uyu munsi nk'uko tubizi tubivuga kenshi ijambo ry'Imana ni umujyanama mwiza ritugira inama ritugira inama z'uko twitwara kugira ngo tubashe kuba ubuzima bwiza ubuzima bufite amahoro nk'uko Yesu yadusigiye ajya gusubira mu ijuru Yesu ajya gusubira mu ijuru yadusigiye amahoro kubera ko yabonaga icyo kintu cya mbere dukeneye reka mbabwire bene data amahoro burya ni aya mbere kugira amahoro muri wowe kumva ufite amahoro kumva utuje kumva unezerewe ni byiza cyane rero tugira amahoro asesuye iyo tuyowe n'ijambo ry'Imana tugira amahoro asesuye turi muri Yesu iyo turi mu Mana by'ukuri iyo dukurikiza ijambo ry'Imana tugira amahoro tukajya gusabana n'Imana tukumva tuguwe neza ni ibintu rero byiza aha rero ijambo ry'Imana tugiye kurisoma mu Baroma igice cya 12 cyose duhereye ku murongo wa mbere twongere tugeze ku murongo wa 21 w'icyo gice Abaroma 12 hari umutwe w'amagambo uvuga ngo imirimo ikwiriye imibereho ya Gikristo urumva ko harimo inama imwe nababwiraga ko ijambo ry'Imana ritugira inama ibyo dukwiriye gukora imirimo tugomba gukora uburyo tugomba kubaho nk'abakristo nk'abakristo twabyubahiriza nyine tukiberaho turangwa na ya mahoro Yesu yaduhaye reka tuhasome mu izina rya Yesu imirimo ikwiriye imibereho ya Gikristo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe
ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Ndababwira umuntu wese muri mwe mbwirijwe n'ubuntu nahawe mwe kwifata uko mutari ahubwo mutekereze mwitonze nk'uko Imana yagereye umuntu wese kwizera. Nk'uko mu mubiri umwe dufite ingingo nyinshi kandi ingingo zose zikaba zifite umurimo umwe, natwe niko turi kuko turi benshi nyamara turi umubiri umwe muri Kristo. Umuntu wese n'urugingo rwa mugenzi we. Nuko kuko dufite impano zitandukanye nk'uko ubuntu twahawe buri niba twarahawe ubuhanuzi duhanura uko kwizera kwacu kungana, cyangwa niba twarahawe umurimo wo kugabura iby'Imana tugira umwete wo kubigabura, cyangwa uwigisha agira umwete wo kwigisha, cyangwa uhugura agira umwete wo guhugura, ugira ubuntu abugire atikanyiza, utwara atwarane umwete, ugira imbabazi azigire anezerewe. Urukundo rwanyu rwe kugira uburyarya, mwange ibibi urunuka muhorane n'ibyiza. Ku byo gukunda bene data mukundane rwose ku bw'icyubahiro umuntu wese ashyira imbere mugenzi we. Ku by'umwete ntimube ibyangwe, muhirimbane mu mitima mukorera umwami wacu, mwishime mufite ibyiringiro, mwihanganira amakuba, mukomeze gusenga mushikamye, mugabanya be uko bakennye, mushishikarire gucumbikira abashyitsi, ababarenganya mubasabire umugisha, mubasabire ntimubavume, mwishimane n'abishima, murirane n'abarira, muhuze imitima, ntimukararikire ibikomeye ahubwo mwemere kubana n'ibyoroheje. Ntimukiyite abanyabwenge, ntimukitura umuntu inabi yabagiriye, mwirinde kugira ngo ibyo mukora bibonekere abantu bose ko ari byiza. Niba bishoboka murwanye uruhande, mubane amahoro n'abantu bose bakundwa, ntimwihoranire ahubwo mureke Imana ihoreshe uburakari bwayo, kuko byanditswe ngo guhora n'ukwanjye ninjye uzitura, niko Uwiteka avuga. Ahubwo umwanzi wawe nasonza umugaburire, nagira inyota umuhe icyanywa, kuko nugira utyo uzaba umurunzeho amakara yaka ku mutwe. Ikibi cye kukunesha, ahubwo unesheshe ikibi ikiza. Bo, iri ni ijambo ry'Imana. Mu by'ukuri navuga ko bamwe twari dusanzwe turizi, ariko harimo inama nyinshi niba mwateze amatwi, kubera ko ijambo ry'Imana turisoma ku buryo burambuye, kugira ngo naho umuntu atatanga ibisobanuro, ariko mu by'ukuri we wumvise umwanditsi icyo yanditse, kuko ibi ni ibyahumetswe n'Imana, byanditswe nyine n'abari mu mwuka, Imana ibabwiye kubyandika. Pawulo niwe wanditse urwandiko rw'Abaroma. Pawulo muramuzi ko yahamagawe n'Imana, Imana ikamuhumekeramo umwuka wayo, ikamutuma ikamuha ubwenge akandika byinshi kandi bifasha ubugingo bwacu. Aha rero yari arimo asobanura imibereho ikwiriye, imirimo ikwiriye imibereho ya Gikristo. Ni ukuvuga ngo umukristo agomba kwitwara ate, umukristo agomba gukora iki, umukristo arangwa n'iki. Ngira ngo twabisobanukiwe. Yatangiye avuga ati, bene data mwitange, mutange imibiri yanyu mukorera Imana nk'ubu mwitanze muza mu materaniro, ni byiza. Urumva ko kwitanga kuri kwinshi, ariko ikintu yavuze numwise gikomeye cyane, nuko yavuze ngo nubwo turi benshi ariko tugize umubiri umwe wa Kristo, kandi ngo buri wese yahawe impano itandukanye n'iyundi, ariko impano ziruzuzanya. Ntabwo twakora ibintu bimwe mu murimo w'Imana,
mu kwitanga kwacu ntabwo bisa harimo budasa ariko ubwo budasa Imana irabukunda cyane kuko turuzuzanya ikintu kimenye turuzuzanya twahawe impano zitandukanye ahangaha Pawulo yabisobanuye aravuga ati yabahawe kwigisha bigishe rwose babikunze kuvuga ubutumwa abantu bavuga ubutumwa bikunze abahawe guhanura abahanure babikunze abahawe gutanga batange rwose pe batitangiriye ni ukuvuga ngo buri wese mu mwanya ahagazemo akore neza tujya tubivuga cyangwa se tubibwirizwa kenshi ni ukuvuga ngo sina umurimo w'Imana gusa n'ahandi hasanzwe hari ahantu uburyo Imana iba yaragushyize kugira ngo uhakore izo nshingano tuvuge nk'abaganga Imana nyine yabahaye iyo mpano ibaha ubwo bwenge kugira ngo babikore neza buryo iyo umuganga ukabikora neza ukavura abantu neza ukabikorana urukundo ukabikorana impuhwe n'imbabazi uburi gukorera Imana kuko naho Imana yagushyize iyo uri umwarimu ukigisha neza mu rukundo ugatanga ubumenyi Imana yaguhaye ukabikorana urukundo murava imbaraga uri gukorera Imana abashinzwe umutekano nuko ngo naho ngo Imana yagushyize iyo ubikoze neza ubikunze ukabikora rwose kinyamuga neza nkuko wabitojwe uburi gukorera Imana aho musobanukirwe cyane kubera ko dufite impano nyinshi impano yawe rero nuwo muri mukora aho hantu uri aho hantu ukora aho hantu ukorera bikore nk'ukorera Imana dusobanukirwe cyane ahari tuzagira ngo na bireba abapasiteri gusa bireba abapadiri bireba ababikira bireba abakozi b'Imana bireba abahanuzi bireba Imana oya buri muntu wese mu murimo ashinzwe abikore neza kubera ko hose biruzuzanya abaganga turabakeneye kubera ko dukeneye ubuzima bwiza abarimu turabakeneye kubera ko dukeneye ko abana bacu biga bakagira ubumenyi bakazagirira igihugu akamaro abashinzwe umutekano turabakeneye kubera ko dukeneye amahoro yo gukora ibyo byose abayobozi mu nzego zose turabakeneye kubera ko nta buyobozi budashyirwaho n'Imana icyo mukimenye buri wese rero ahagarare mu mwanya we neza nk'uzabibazwa n'Imana yamushyize muri uwo mwanya kubera ko murabizi ko abantu benshi ni abakristo abantu benshi ni abakristo abantu benshi babemera Imana abantu benshi bazi ko Imana iriho abantu benshi bizera umwami Yesu barazi ko yavuye mu ijuru akaza muri iyi si akavukira mu isi mbi agayikuriramo akabona uko imeze nyuma akaza gupfa azize ibyaha byacu agapfa mu mwanya wacu abantu benshi turabizi niyo mpamvu tumwizera niyo mpamvu tumukunda ubwo rero aho uhagaze mwene data menya gukora inshingano zawe neza menya gukora nk'umukristo menya kubaho nk'umukristo mukristo wera imbuto werera bene se imbuto abo mukorana mwene data werera imbuto ni kimana idusaba mibereho ya gikristo ngo muzabamenyera ku mbuto zabo rero iri jambo ry'Imana rizaba kwera imbuto ugira umwete wo gukora imirimo myiza kuzuzanya muri byose kugira ngo Imana dukorera inezerwe turaba yaremye twemeye imirimo myiza kugira ngo tuyigenderemo icyo tujye tukimenya turangwe n'imirimo myiza twige gukora neza ahangaye ijambo ry'Imana rikatubwira ngo yewe n'abatwanga twe kubavuma ahubwo tubasabire umugisha yewe n'abatwanga ngo tubagaburire tubagirire neza kugira ngo nibabone imbuto zacu nziza bibatere guhindukira bibatere kwihana bibatere kwihana nta mpamvu rero yo guhangana nta mpamvu yo kwitura umuntu inabi yakugiriye oya ngo guhora nuko witeka ngo tubimurekere Imana idufashe cyane
ngo tubirekere uwiteka twebwe dukore neza turangwe n'ingeso nziza ntihakagira uwita umuntu inabi ntihakagira uhangana oya tubirekere Imana irabizi Imana idufashe cyane ku murongo wa nyuma ngo ikibi kiye kukunesha aho gunesheje ikibi cyiza hano ndakunda cyane gukora ibyiza ibibi ukabizibukira kandi nawe nukora ibyiza uzemerwa ni ko Imana yabwiye Kayini si wowe ukora ibyiza ntiwari kwemerwa kubera ko Abeli yamurushije gukora neza undi nkawe yakoze neza ukamugirira ishyari ikintu kibi cyane rero twige gukora ibyiza dutsinde ibibi tugendere mu rukundo bene data kubera ko mu gihe cya none Satani nawe yakajije umurego asukamwe abantu inzangano ariko tubyamagane mu izina rya Yesu twamagane inzangano mu bantu dusenge rwose twamagane icyo kintu kubera ko bigenda biboneka cyane ko abantu bagenda bimika inzangano yewe no kuri YouTube ugasanga babihaye intebe babihaye umwanya munini ariko ni ikintu kibi icyo kintu tucyamagane dukora ibyiza turangwe n'urukundo bene data rero Imana ibahe umugisha wo kurihira ijambo ry'Imana iyi ni imibereho ni imirimo iranga imibereho ya Gikristo mugira w'Imana Pawulo yari amabwira abaroma ariko uri twe turi kubwirwa ku munsi wa none kugira ngo natwe tugende mu mirimo myiza twe kuba abanebwe dukorera Imana dushishikaye dukundane buri wese mu murimo ahagazemo ukore neza ntuzawubazwa kugira ngo duheshe Imana icyubahiro bene data rero Imana ibahe umugisha ngo kumva ijambo ry'Imana n'abazadukurikira nyuma nayo Imana ibahe umugisha reka twese duharanire gukora ibyiza tuneshe ibibi dukora ibyiza kugira ngo bitsinde ibibi bantu babe benshi bakora ibyiza kugira ngo bakore ibibi bigaye nabo babivemo nicyo nicyo bishaka kuvuga reka bakora ibyiza babe benshi baganze bakora ibibi ni kugira ngo bakore ibi nabo bigaye n'abakora ibi mubere imbuto kugira ngo babivemo Imana idufashe cyane reka dusenge Imana turagushimye kubwo ijambo ryiza utubwiye ijambo ririmo inama nyinshi cyane zigomba kuturanga twebwe nk'abakristo Imana udushoboze mwuka wera atubeho mwuka wera atubemo dushoboze gukora imirimo myiza dushoboze kugenda nk'abakristo adushoboze kwera imbuto zikwiriye abihannye kugira ngo duheshe izina ry'Imana icyubahiro urakoze Imana wumvise ijambo ryawe mwami ubahe umugisha n'abazaryumva nyuma bahabwe umugisha reka twese mwami twuzure imbaraga zo gukora ibyiza twuzure imbaraga zo guhagarara mu nshingano buri wese aho ari mu murimo wawukore neza ntuzabibazwa buri wese mu murimo wamuhaye Imana buri wese mu kazi akora buri wese agerageze gukora yera imbuto kugira ngo umwami tubashe kuguhesha icyubahiro urakoze rero udushoboze abantu bawe Imana ku isi hose ubashoboze kugira ngo Imana tubashe kubaho ubuzima bukunezeza urakoze rero duciye bugufi icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen Yesu niwe shuti yawe.